Imana zahaye barawuvukana. Reka nkubwire. Bakazarinda. Ntabwo ushobora kumva. Mugisha burya. Ibi bintu kuba bigeze aha gusinya, intambara zarimo nyinshi twazibajije hano. Intambara zarimo. Umuntu yaje ngo asinye na Gasogi ngo na Kiyovu. Ubundi ibintu byari bitatu. APR ntabwo yiruka ku baterankunga, ntabwo APR barayishaka imyaka n'imyaka. Murenzi agomba gutsindwa kugeza inzibacyuho irangiye. Murenzi nta mufatanyabikorwa agomba gusinyisha n'umwe. Niko Nta plan yari. mafaranga. Bigaragara yuko Tadeyo ariwe wari ufite umumaro. N'abandi bamubanjirije, si Tadeyo gusa. Bashyiramo. Nibo bashoboye. Na Jean Fidele. Urumva, nta kintu cyiza kizabaho mu mezi Murenzi 3, akiriho. mu mezi 3 y'inzibacyuho. Paka irangiye. Paka irangiye. Imana itarya ruswa nayo ikavuga iti ndahari. Paka habaye inama muri RGB. RGB ngo yatumije abantu. RGB. Nayisa idacurwa kibera nayo ikavuga ngo ndahari. Yoka. Ejo, ejo. Yesaya Ejo mu ibanga rikomeye. Yesaya 54 umurongo wa 15 haravuga ngo ahari bazaterana, ariko si byo. Ariko si jye uzaba ubateranije. Ahari bazaterana, So ntangiye ku understanding. ariko si jye uzaba ubateranije. Uza gukora Uza gukoraniraho wese azagwa. Azagwa ari ari we we wazize. azize, ari we wazize. So ntangiye ku understanding impamvu hari abantu Babasha bakunze guterana, gukora ibintu Lorenzo adahari. bicamo. Lorenzo. Niyo kintu njye numvise nayisa babasha guterana ariko Murenzi adahari, ariko Imana ikica iyo migambi yose igasa nkaho itanabibonye, ahubwo ikavuga ngo Murenzi mu gihe cyawe cy'amezi 3 ntabwo uzahava udakoze ikintu gikomeye. Yari umuntu wambwiye ngo nafaniye. Si ubwenge, si ubuhanga bukoresheje. Oya, Oya, Imana. Jyewe ni Imana ubwayo. Abakugambanira nijoro bububa ntabwo uba uhari, ariko noneho ngiye gukora ikintu kibemeza kandi kibatunguye. Kazu, Murenzi na team ye bamaze kumvikana n'ibigo bitatu, harimo icyo bagiye gusinya. By'ibigugu. By'ibigugu hano mu Rwanda, ibindi bibiri ni byo mu Rwanda. Biseta ibirenge abo mu Rwanda bo Byo mu baratenguha. Rwanda. Sinzi impamvu. Urumva? Abo mu Rwanda bacyakeneye amashuri. Abo mu Rwanda ni ikibazo, ariko nta gihindutse nabo muri iki cyumweru mbere y'uko kirangira Nyuma yo barasinyana n'ikindi kigo. Ikigugu kimaze gusinya, ntabwo wakwengenga, nushaka uze, nushaka urorere. Niyo mpamvu nababwiye ngo Skol nitareba neza kiriya kibuga kizaba icy'abavetera kuri 200 yayo ku mwaka irasabwa kuyakuba. Ni make. Ngo abo arayisinyana nabo ntacyo bitwaye, we afite uruhande rwe, ariko biramusaba gukuba nawe hafi inshuro nk'enye mu mwaka, ko rero ntizabimwinginga biragera 28 kuvuga ngo ikitugoye ni igihe gusa. Wihita ubeshyeshya ikibuga. Reyo yatwaye CECAFA ikorera mu